Mumeze mute, mumeze mute. Muraho neza, uri kubyumva. Uyu munsi rero turakomeje n'isomo ryacu. Iyi ngiyi akaba ari video igiye kuba ndende, ariko none ntabwo biraba ndende cyane. Bisogne uko tugiye kwiga, niko tugiye kwiga ibintu by'ingenzi cyane kandi biri super fun. Ushize twize icyo bita redirection. Uyu munsi tugiye kureba icyo bita piping. Piping rero ni nka redirection, ariko isa nkaho ari advanced mu kuntu, kuko ntabwo ngombwa ngo ufata file ubanze kuyicreatinga and then urangiza uza kugira ibindi bintu uyikoraho. Rero ndareka dufate recap ho gatoya ku kintu kitwa redirection. Dufate wenda command yoroheje bita date. Tuvuge rero nanditse date. Nkata nyi redirecting nkahita wenda date.txt. Iyi file nkayikora. Mu by'ukuri iyi file rero tuje hano muri afile murara tukayifungura, dusanga itweretse details zitandukanye arizo tugiye kureba. Utegereze ho gato bifunguke. Uri kubona ko ikukwereka information zitandukanye. Ndi kukwereka umunsi, sorry, ikukwereka wait, bigira relax and freezing, ariko no big deal. Ndi kukwereka uyu munsi, ikakwereka ukwezi, ikakwereka n'itariki, ikakwereka n'ibi bintu byose. Ibintu rero biza biri muri form ya columns. Rero ushobora kuvuga tuwe ndashaka kwa accessinga column ya mbere, ariyo iriho uno munsi yine today, sibyo? Hano rero ubanje gukora iriya file, ushobora gukoresha indi command bita cat. Turi bona uno munsi mbere twabonye cat ya gutya, none tujye kubona cat ya gutya. Iyi ni command rero igufasha gufata file runaka ufite, ukagenda ukayikata, ugakatamo igice runaka ukeneye. Ni wenda tuvuge niba ufite wenda amakorams atandukanye, ushobora gufata wenda ushaka guhitamo korams ya gatatu cyangwa se korams ya gatanu. Noneho by'iki gihe rero uzaccessinga amadata ari kuri iyo korams. Reka two gutendera, reka tubireye muri practice. Ikintu cya mbere uzakora, uzabanza wandika ijambo cat, uimputingemo ka gafayiro wa create kitwa date.txt, nurangiza ushyireho wrong form format yitwa delimiter. Delimiter biba bivuze ngo ni ikintu gitandukanye, nyine ni ikintu gitandukanye za columns, sibyo? Aha ngaha in fact columns zose zitandukanyijwe, reka turebe ikintu kizitandukanya. Zitandukanyijwe na space, uri kubona ko hano amakorams atandukanyijwe na space. Icyo gihe rero ushyiraho tuno tuntu tubiri, ushyiraho kano ka open quotation, ukongera ugashyiramo space, ugakora kane quotation, ugashyiraho indi wrong form option yitwa fields. Bivuze rero ntungu usibye gufata iyihe. Icyo gihe rero tugiye kureba hano, dufite 1, 2, 3, 4, 5. Turashaka wenda ko tudisplayinga wenda ukwezi, sibyo? Tuzaba dushyiraho wenda kari kabiri. Ugiye ukanze enter bakoreka ko ari June. Ikubona ko bahise bakoreka ko ari June. Kimwe no gushobora kuba washyiraho na fields wenda gatatu, wakanda enter ukabona ko ari 17, ari uwo munsi, ariyo tariki y'uno munsi. Rero nk'uko twakoraga redirection, nabwo ushobora guta redirecting ukavuga twenda tukava ati today wenda date dot txt. Ibi nabyo birashoboka. Nuvuga ngo uraje ufashe ya cat, winjijemo ka gafayiro, uravuze uti muri file delimiter irimo space shaka field ya gatatu, nimara kwibona nyishyire kuri date.txt. Tugaruka hano kuri file explorer, tuzasanga ya today.txt ihari. Nituyifungura tuzasanga hari nyine containsemo za data dukeneye. In fact hangaze ko containsemo 17. Reka dutegereze turifunguke. Nakabazo gato yari guhenga 17 yaje, uri kubona ko ntubiba byamaze gutungana. Noneho rero icyo bita piping ni igihe dushaka kugira ngo ubanze kuyimputa nkamo ka gafayiro, ahubwo winjizemo ya command yacu ya mbere, nurangiza uhite ukoreraho n'izindi options zitandukanye. Mbese niba ngo piping ni nko wafata wenda ibintu bibiri ukabihuriza mu gitembo, ushaka ko wenda asohoka kimwe cyangwa se asohoka ikindi, nyine bitewe n'uko ushaka kubimanajinga. Ahangaha rero bikora bite? Tugiye no vuga ngo ikintu cya mbere uzakora, wenda reka dusibe zino file zose zirimo hano. Reka dusibe iyi n'iyi, reka tuzisibe kugira ngo dutangire ku zindi file. Twagiye noneho rero tugiye rero ushaka kugira ngo ubikore utabanje gukorera iriya file, kuko gukorera file hari igihe bikumara space, bikakumara processing, bikakumara ibintu byinshi, bikaba ari processing ndende cyane ziruta uko wakubikora mu murongo umwe wa code. Icyo gihe ikintu ukora, wandika ya command yabitwa date, sibyo? Ugashyiraho icyo bita pipe,
pipe symbol ni kano kantu gahagaze aha kugira ngo ukabone ukanda shift ni backslash backslash kuri keyboard nini ibiri hejuru ya enter ibiri hejuru ya enter ugana iburyo abatayifite rero mushobora gusacinga kuri keyboard yanyu neza mukareba ahantu yabiri aha kundi naho ngakunze kubiri idahari ucheking wana gushaka korenda no kuri Google cyangwa se ushaka kundi kuntu wayibona nyuruka myane biherereye cyabyo ije no himaze yimaze gukora date ushitushya runo ya cat ugashiraho bya bindi byose delimiter ugashiraho kari tunutuntu space ugashiraho fields wenda tuvuge ko nshaka wenda fields wenda ndashaka today ndashaka field 1 cyabyo tugire bashatse kuvuga iki nduvuga ngo uzafata ya command yitwa date numara kwifata uyi piping muri no command yitwa cat no ukoresha delimiter ya space uhitamo field ya mbere tugiye nukanda enter uzatanga same effect nk'ibya mbere kimwe no gushobora kuba wahitamo n'untu ya field wenda ya gatatu ukabona ko ari 17 kubona ko hano kuri tamino bitabizaho dukubona ko n'icyo gihe ntabwo twe dukeneye kujya kumara space tubika za file tunya tuzi importingemo processing power igenda umva ko banyari ikibazo icyo gihe rero igihe kintu rero dukora dushobora gukora no dushobora no gukora redirection ya out y'ibyo tubonye icyo gihe kintu ukora tugaremo ya command yacu dukora redirection n'undi ukayita today.date.txt sibyo kandi enter none iki nikora iravuga ngo irafata ya command yacu iyi cutting yini icemo ibice igendeye kuri delimiter ya space izi gufata field ya gatatu nimara kubibona byose ibidirecting muri kano gafayiro katukarebe none uko kaje hano muri file explorer nituza mu hano tuzasanga muri dufunga dusange bifite same effect muri kubibona ni kuri bino bintu ubona ko birasobanutse noneho rero buriya nanone dushobora kuba dufite wenda command ifite data nyinshi cyane wenda bikaba byasaba ko upiping inshuro nyinshi birashoboka ntabwo bivuze wenda ngo urapiping rimwe gusa birangire ushobora gukora intuza ushobora gukora wenda ino ushobora gukora iyi ngiyi wari wakoze hano ino command ukaba waza ugapipingaho indi command sibyo ugashyiraho options ukongera ugashyiraho na arguments sibyo ukongera nanone ugapipinga wapipinga nyine inshuro zose zishoboka wenda reka mbahe wenda example wenda ho gatoya wenda reka turebe ibindi bintu biduhereza wenda plain text wenda reka turebe turebe iyo command wenda turebe turebe command wenda yitwa rs sibyo ono urabona ko nayo iri ku displaying ibintu biri mu ma columns sibyo none ushobora guhita ubikora gutya iyi ngiyi ugahita uyipipinga hanyuze ukayipipinga wenda kuri cut ugashyiraho delimiter slash slash delimiter ugashyiraho kari space ugashyiraho fields kari one icyo gihe uhita ubona noneho uhita ubona output y'ibi bintu uri kubona nk'uko iri kuzana kano intuza ya mbere ino koramu ya mbere niyo iri kuzana ibi ngibi bishobora kuba biri useful mu gihe ufite file nini ushaka kugira ibintu bimwe ukuramo bivuga ngo wenda mfite wenda file ndashaka kumenya ese niye kuramu ndashaka kwenda aho kuramu ya gatanu kuramu ya munani ya kangahe ushobora kuba wakoresha buno buryo sibyo noneho hari igihe ufite wenda nk'amadata menshi cyane ariko tuzajya tureba nyine ahantu ushobora kuba wapayipinga inshuro zirenze imwe noneho ndakeka rero byagaragaye ubwo nyine ufite ikibazo yambaza ntabwo wenda video yawe ndende nk'uko nabitekerezaga ariko concept iragaragara tuzakomeza rero tunakora n'ibindi nyine tugenda tubona ibindi bintu biri advanced muri piping ahangaha najya ngo mugende mukore imyitozo myinshi itandukanye murebe nyine uko bikorwa kugira ngo turusheho nyine kujyanirana murakoze rero kuba mwakurikiye ino video kandi mukomeze gukora share na subscribe kuri YouTube channel yanjye murakoze.